Hari umudamu umugabo yarikodinze arakanyoherereza, kuko uyu mudamu yahoraga ambwira ati: "Sha, uriya mugabo arampfubya, arampfubya, ngiye kuzasara." Nuko wa mugabo rero ari muzi duturanye, nzakoza kumucuruza mwana ko si wa mugabo, kuko ni ukubona abagabo bagenda tu. Niba utabasha kurunga umudamu wawe, urumva utari fake. Ariko vesi ntabwo mba ntagize ntereka, ariko ibyo ntabwo bihagije. Ati: "Ntabwo mba ntagize rwose." Ndamubwira: "Ntabwo ushoboye pe." Ati: "Nzakwereka." Arakugendeye, sinzi icyo yahaye umugore, arangije arakugenda afashe telefone atangira kurikodinga. We ntiyavuga, akurongora umugore ku buryo muri iyo record hari harimo urusaku rw'amazi, ari ari urusaku gusa, ari urusaku n'umugore. Arasara, atangira kuvuga: "Chéri, chéri, uraryoshye chéri, ngo koza kuri urwo ngo ndahita ndangiza chéri." Urumva ya communication yo mu mibonano irazamuka, umugore ntiyazi n'ibyo avuga, kuko umugabo yamurikodinze. Umugore hano habari, umugabo ntavuga, umugore niwe mu kwivamo: "Chéri, ni ukuri uraryoshye chéri, urabaruta chéri, oh chéri, soma neza chéri, zamuka chéri, shyiramo chéri, koza kuri rugongo chéri." Umugore yashize akanya ati: "Chéri, chéri, chéri, chéri." Induru ayiha umunwa, aravuza induru kandi ugasakuza, nuko umugabo we sinzi kabisa, ashobora kuba yari afite nuza speed mu maboko, niko anyaza pyo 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 pyo, urusaku gusa rw'amazi n'urusaku rw'umugore wivuga ibigwi rusakuza. Nuko nyuma umugabo aza ahambwira ati: "Umva, ngiri code, uyu mugore uvuga ngo ndamupfubya, uyu mugore upfuba ameze gutya." Umugore arangiza rero. Ye, nuko umugore arangiza rero. Chéri, ayiwe, mbega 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 umugore urangije! Ngira ngo nako kantu nabumvishaga, nagira ngo mbushkure umugore yamukora imibonano iyo yizihiwe, ntabwo ubiceceka, ahubwo urisanzura maze ukajya ubibwira umugore uti ugomba rero, ukamubwira uti: "Mfasha chéri wanjye," nk'uko yabivugaga, akakubwira ati: "Koza hariya, bigenze gutya na gutya, ndumva biryoshye n'iki, koza hariya ndahita ndangiza," nk'uko mwumvaga bivugaga. Iriya rero niyo communication hagati y'umugore n'umugabo. Hanyuma kandi mwumvaga ko umugabo yacishaga ntiyavuga, umugabo ntiyavugaga. Nuko ndabyuka nyikora kuri flash, nza kuza kugacisha ku kari code, maze rero ngo abagore barasara. Rero abagore batanyiraga barirekuye, baranyara, kugeza aho buri wa gatanu nkikora kuri flash ubwo usanga batangiye ngo: "Shyiraho ka kantu, shyiraho ka kantu." Ngeze namwe nti: "Reka, reka, reka, ntimukajye mushaka kugira ngo umupira," ati: "Nimwihimbire namwe ibyanyu." Bya nushaka usakuze urabyemerewe, iyo kumwe n'umugabo wawe no gusakuza urabyemerewe rwose, urabyemerewe, nta kibazo, vuga ibyo ushaka. Kandi igikorwa cy'imibonano iyo mubikora umugore asakuza nk'uko umugore abigenza, avuga ati: "Rwose nsoma neza, nsoma ku moko y'ibere ndahita ndangiza, manuka kora kuri rugongo ndahita ndangije, inshyiramo gake usohotse," umugore akabivuga, umugabo nawe ntavuga, ni ugukurikiza. Amategeko ya mabuja. Ariko kandi acapa n'amazi asohoka uko umugore avuga. Ariko urumva n'umugabo nawe, uko umugore avuga n'umugabo nawe aba agomba guhuma. Umugabo arahuma uko umugore asakuza ari muri "Chéri" n'iki, umugabo ari muri Oh, chéri uraryoshye, chéri uroroshye, humura, irekure." Ayo magambo, mwa bagabo mwe ntabwo mubizi. Ayo magambo uba ubwira umugore, umutiza imbaraga, umubwira ko aryoshye, umubwira ko yoroshye, umubwira ko aruta abaruta bose, umubwira ko nta muntu n'umwe umuhiga, yewe unamubeshya ko ntabyo ukora. Ayo magambo niyo agenda akajya mu mutwe w'umugore, hanyuma umugore agasara. Ubwonko burayabika igihe cyose umugore atangiye imibonano, bukayagarika ngo bifashe umudamu kubasha kurangiza. Ubwo rero kurangiza ntabwo bipfa kwizana, bituruka kure. Ku badamu biravuna. Hari igihe umuntu arimo kubikora agakuramo umutwe bikanga kuri ibyahe. None hari n'igihe ukura ugakura n'agafilime ka porno wabonye ukanga urebe ko wabasha kurangiza, cyangwa se ugakura mu mutwe ukanga ugakura undi mwitse kubikora na kiriya ukanga urebe ko warangiza. Urumva technique zose wakoresha kugira ngo urangize ntacyo bitwaye. Icyo cyangombwa ni uko nawe urangiza. Kimwe n'uko hari umugabo ukora imibonano kurangiza bikanga, agakoresha technique zose zibaho mu mutwe kugira ngo arangize. So buri muntu wese ari aho ngaho, iyo bigeze aho ngaho uriyeranje. Ubwo rero twabwiraga ko communication mu gitanda, mu buriri, umudamu ntabwo umuntu avuga ibigambo byose. Hari amagambo uvuga nk'ayo: "Chéri, injira neza, injira gake, chéri, ndumva biryoshye." Umugore ni wumva iyo avuga gutyo, n'umugabo avuga ati: "Aha namwemeje kabisa." Umugabo ko biryoshye, umugabo nakongeza: "Chéri, yinjiramo, chéri, koza kuri rugongo." Umudamu agomba kubivuga, ntacyo bitwaye. Ari umugabo wagomba kumwisanzuraho. Urumva ku gasaku kawe niko kahora mu mutwe w'umugabo, nubwo ari mu kazi akibuka kumubwira ati: "Chéri, ngiye kurangiza, chéri, chéri," unasakuza. So urumva rero ibyo byose, imibonano ntabwo ari iminota nkuko bamwe bumva ngo ntati ku iminota 30 simba ndongoye. Barabashutse. Imibonano ni technique, tactique, kumenya atanga madamu yarese kabisa. Ibigabo rero ubu igihe nahereye ubu ntihabuze abarangije kabiri. Bamwe barangiza vuba nk'uko barangiza vuba, kandi ntabwo ari byo, niho mubera abaswa. Urakura ukura ibiki amasaha ntaragira. Umugabo w'inkwakuzi nutegura umudamu, akabanza akareta kandi akanamubwira n'ayo magambo, akamubwira ko aryoshye, akamubwira ati: "Chéri, inyegera, irekure, iyoroshye, ngwino mama, humura, ndagukunda." Ayo magambo niyo ugomba kubwira umugore, amutiza imbaraga kugira ngo nawe ubwe abashe kurangiza. Ariko ikigabo kirongora kitavuga fake, umugore ntabwo abasha kurangiza. Niyo mpamvu kwigisha rero, yewe, ni uguhozaho. Kwigisha ni uguhozaho. Ntabwo umugore abasha kurangiza ku mugabo utavuga. Ubwo.